Yes, kanongere ngo ikaze kuri Kigali yo news. Nkibutse ko tukugezaho amakuru y'inzitagadura bagizweho mu Rwanda ndetse no ku isi hose. Icyo usabwa kora subscribe dukomeze tugende tubana gatari kuri gatano muri gahunda zacu za buri munsi. Rero kuri ubu ngubu nje kukubwira byinshi kuri rukundo rwa DPN ndetse n'uwikeza Pamela, akaba ari urukundo rumaze kugera ku yindi ntera. Kuri ubu ngubu bigaragara ko basigaye bambara cyangwa se bambara imyambaro ijya kubera kimwe cyangwa se abamwe bavuga ko bashobora kuba banambara. Ni ibintu rero ngiye kukubwira kuri ubu ngubu, ni ibintu rero biri kuvugwa cyane ku mbuga nkoranyambaga. Rero tutagiye kure, hari umuhanzi waririmbye ko umutima ukunda utihishira iyo nyirawo yafashe urukundo ruramutamaza. Aya ni amagambo yaririmbye n'umuhanzi John Safari. Rero muri iyi ndirimbo habashaka kugaragaza ko iyo umuntu yakunze agerageza kubisha rimwe na rimwe ari ku rukundo ntirumukundire kuko ashiduka byamucitse mu buryo atarazi. Rero birashoboka ko ari byo biri kuba kuri The Ben ndetse na Pamela. Bimaze rero iminsi bihuhisa ko aba bari mu rukundo. Rero uyu Pamela nkwibutse ko yitabiriye Miss Rwanda muri 2019 ariko akaza kuza mu bakobwa 20 bashakishwamo nyampinga w'u Rwanda. Muri uwo mwaka rero yabaye igisonga cya mbere cya Miss Zuri Africa Queen, ni irushanwa ryabereye mu gihugu cya Kenya. Aba bombi rero guhera mu mwaka ushize wa 2019 batangiye gukekwa ko bari mu rukundo bitewe n'ubutumwa butandukanye bagiye bashyira ku mbuga nkoranyambaga. Rimwe na rimwe umukobwa cyangwa se uyu Miss Pamela bikamucika kisama yateye imitoma uyu musore. Ubu noneho rero hari kwibazwa niba aba bombi baratangiye kwambarana na ibi bije nyuma yuko amafoto ya The Ben yagiye hanze yambaye ishati irimo amabara y'umweru n'umukara, nyuma naho Pamela akaza kugaragara mu mafoto nawe ayambaye. Ngira ngo muri kugenda mubibona ku mafoto, ni ifoto bigaragara ko ishati Pamela yambaye na The Ben yari yayambaye. Iyi foto rero ya The Ben yari yagiye hanze mu byumweru 20 bishize, aho yari yishyize ku rubuga rwe rwa Instagram yambaye ishati imeze nk'iyo rero Pamela muri kubona ayambaye. Rero Pamela we yishyizeho kuri uyu wa kane ku itariki ya 19 Ugushyingo. Ni ifoto rero yabanje gushyirwaho kuri Instagram kuri story ya mukuru wa Pamela witwa Hilton Sonia, ariko nabwo nyuma Pamela nawe aza kuyishyira hanze. Rero ni mu ruhererekane rw'amafoto atandukanye bifotoje ubwo bari bari mu rugendo cyangwa ubwo bari bari mu gihugu cya Tanzania. Pamela rero akunze kugaragaza amaraga mutima kuri The Ben, aho aherutse gushyira hanze ifoto bari kumwe arangije ayiherekeresha amagambo agira ati "Mine", bisobanuye uwanjye. Rero ni ibintu byatanzweho ibitekerezo bigiye bitandukanye n'abakurikira uyu mukobwa ku rubuga rwa Instagram. Rero kuri ubu cyangwa se ku itariki ya 9 Mutarama umwaka 2020 ku isabukuru y'amavuko ya The Ben, uyu mukobwa yashyize hanze ifoto y'uyu muhanzi kuri Instagram arangije agira ati "Uri umunyamutima mwiza, ugira urukundo, uri uwo kwizerwa, ndetse umutima wawe ni munini kukurusha. Imana ihe umugisha undi mwaka utangiye." Aya ni amagambo rero Uwikeza Pamela yabwiye The Ben ku isabukuru cye. Aya niyo magambo nayo yagiye agarukaho cyane, abantu benshi bashingiraho ko ababa bari mu rukundo bitewe n'uko abantu bagiye babigarukaho. Rero mu kiganiro Uwikeza Pamela yagiranye n'ikinyamakuru igihe ku itariki ya 17 Ugushyingo, yabajijwe niba cyangwa se niba yaba ari mu rukundo na The Ben. Gusa ryuma hasubiza ati "Ni ubuzima bwite bw'umuntu, ndumva nta kirenze nabivugaho, ni ibisanzwe, nta mpamvu yo kubitindaho. Iyo umuntu adashaka kuvuga ikintu ntabwo aba gishaka, kandi nta kintu byabamarira. Ni ugutegereza rero igihe nikigera, ibyo mugomba kumenya muzabimenya." Uwikeza Pamela rero nkwibutse ko afite imyaka 21, yasoje amashuri yisumbuye mu bijyanye n'amateka n'ubumenyi bw'isi cyangwa se Hege. Yize kuri APADE Kicukiro, ateganya rero kwiga kaminuza mu mwaka utaha. Rero nkwibutse ko The Ben we yavukiye Kampala ku wa 9 Mutarama mu mwaka w'1988. Rero kuri ubu ni umwe mu bahanzi bafite izina rikomeye mu muziki w'u Rwanda ndetse n'uwo mu karere muri rusange. Ngayo nguko rero mwagiye mubibona ku mashusho
aba bombi bambaye imyenda isa cyangwa bambaye amashati asa ndetse n'amafoto mwagiye mubona aba bombi bari kumwe. Ngayo nguko rero iyi ni Kigali yo news kugezaho amakuru y'imyidagaduro abagezweho mu Rwanda ndetse no ku isi hose. Mukomeze kugira ibihe byiza rero, niba ari ubwa mbere kora subscribe dukomeze tugende tubana no mu yandi makuru agiye atandukanye.